kuvuga ngo ifunguro ryacu rirangije gutunganywa. Ndagusuje cyane nanone wowe ugeze ahangaha kuri channel, uhaye ikaze, nizere ko umeze neza aho uherereye hose. Ndi Master Chef John, nkuko bisanzwe ni muri kakanya ko guteka. Igira hafi rero witegereze urebe, uyu munsi tugiye gukora ifunguro ryiza cyane riryoshye kandi ridasanzwe. Ni ifunguro rigizwe n'ibirayi, rigizwe n'ibitunguru bikoze mu buryo bwa special. Mbese ni ifunguro ryiza cyane, nawe ubwawe uzarikore uzumva rimeze neza rwose. Nkubwira ni teka neza, urye neza kandi ubeho neza. Naho mu kanya tugiye gutangira kwereka ibigize iri funguro tugiye gutegura kimwe ku kindi, uze kwitegereza kandi ukurikira. Naho mu kanya, mbere na mbere dufite ibirayi bitatu. Nkwibutsa ko iri funguro rigiye kuritegurira abantu batatu. Dufite ibirayi bitatu byiza cyane kandi ibirayi bya Kinigi. Dufite ibitunguru bibiri byiza cyane, nabyo byitegereze neza urabibona, turi bubikenere turaza kubikoresha nabyo. Dufite poivro imwe urayibona neza. Dufite tungurusumu nazo turi buze kuzikenera, tungurusumu ngizi rwose. Dufite amavuta, nayo ni ngombwa, amavuta turi buze kuyakenera nayo rwose. Dufite amata nayo turi buyakenere birumvikana, uze kwitegereza neza. Dufite aka gafu ka maizena cyangwa se corn flour, nako turi bugakenere. Dufite sauce tomate, nayo turi buze kuyikenera rwose. Dufite iki gitunguru cya poiro, ni igitunguru cy'icyatsi, wagikoresha nacyo turi bugikenere mu kanya kari buze. Dufite aka karungo tukunda kuvuga ko ari ak'icyayi ka rosemary, ariko unafite na teyi nayo wayikoresha iba ari nziza. Ibi nibyo dufite. Turi bukenere magi 5. Tugiye gutangira dukate ibirayi byacu. Murabona ko byogeje neza rwose, ugomba kutabikuraho igishishwa. Igishishwa kigomba kuba kiriho. Kagikata muri ubu buryo cyiza kimeze neza. Niyo mpamvu iyo ugiye ku isoko kujya gukora bino birayi ugomba kubitoranya, ukareba ibirayi bya Kinigi, bya bindi bitari mu myenge. Urabona ko bimeze neza imbere rwose. Ukabikata bimeze neza muri ubu buryo. Igishishwa utagikuyeho, igishishwa burya kiba kirimo vitamini, si ngombwa kugikuraho. Tugiye gushyiraho amavuta hano ku ipanu, tubanze duteke ibirayi byacu. Ni cya kirayi cyiza kiryoha cyane, nukibona nawe rwose uragikunda. Dukunda kwita ngo ikirayi cyo mu kabari, abantu benshi murakizi, kiba kimeze neza cyane. Ibirayi byacu tugiye kubiteka mu mavuta. Kubiteka mu mavuta bikabanza bigashya. Mu gihe tugitegereje ibirayi byacu ko bishya, tugiye kuba dutunganya imboga zacu, ibitunguru byacu ndetse n'ibindi. Komeza witegereze. Ibitunguru byacu ngibi biratunganye neza. Umuntu arabanza akabironga, wamara kubironga noneho ugatangira ukabikata
muri ubu buryo. Tuvanyeho uyu mutwe wo hejuru, byitegereze neza, ariko iyi ndiba igomba kuba ikirimo, ntuyikuremo rwose, ntuzayikuremo. Turayirekeraho gutya, noneho tukate uyu mutwe wo hejuru, ubundi tugitunganye, tuvaneho ibishwa bitari byiza, tunganye neza. Ni ukuvuga ngo iki gitunguru cyacu mu kugikata turakireba neza, hano hacyariho iyi ndiba, ni ukugikata ugihereye hano, ugakata gahoro gahoro gutya, ukongera ukazana hano gutya, ugakomeza kugenda urangije igitunguru cyawe ukizenguruka gutya. Ni ukuvuga ngo uragikata ku buryo icyuma kigeramo hano hagati gutya. Kata gutya gutya gutya. Urabona ko igitunguru cyacu twagishojeje tugikata, ni uku kiba kimeze. Komeza witegereze ukuntu tugiye kubigenza. Twakizengurutse byose twabikase kwa kundi ngibi. Ugomba kugenda ukata gake gake kugira ngo utagikata nabi. Dushyizemo amata yacu hano, aya niyo tugiye gukoresha kuri biriya bitunguru byacu, nibura igikombe kimwe cy'amata. Amata tugiye gushyiramo ya mayizena yacu, iyi ngiyi. Tugiye gushyiramo ikiyiko kimwe, gakeya, tuvange gutya cya gitunguru cyacu ngiki. Tugiye gushyiraho kano gafarini gutya, nyuma agafarini gutya, ugomba gushyiraho agafarini gutya, abigenza gutya. Urabona ko ari ururabyo gutya. Tugiye kugishyira rero no muri ya mata. Nibutse ko aya mata arimo umunyu n'aka gafarini ka mayizena. Iyo umaze gushyira aya mata muri iki gitunguru gutya, kimeze gutya, uko nguko, ukurikizaho ifarini. Iyi ya farini yacu ukayishyiramo gutya, shyiramo gutya, shyiramo ifarini, kikaba kimeze gutya. Ikirayi cyacu kigiye gushya, kiri hafi gushya rwose, ngira ngo murayibona neza. Kiba kiryoshye cyane. Mu gihe dutegereje bino birayi byacu ko bishya na cya gitunguru cyacu ko kiza gushya, tugiye kuba turi gukora isosi tuza gukoresha muri ibi birayi. Dusekure tungurusumu zacu, tugiye gusekurana ya rosemary yacu cyangwa se ka karungo kacu dukunda gukoresha mu cyayi.
cyangwa ka karungo k'inyama nako kaba ari keza buri fureshi. nawe urabona ko rwose n'agasekuru ndatekereza wakabona, ubundi ugasekura tuno tuntu twawe. tugiye gukata iyi puwaro yacu, tuyikate duto dutoya, tuyihashe. Kuko burya amavuta menshi ntabwo ari meza, ndetse bibaye byiza wajya ukoresha olive oil, cyane cyane ku bantu bagira ibibazo. Ibirayi byacu bimaze gushya, birahiye rwose, bimeze neza, birahiye, bimeze neza rwose. Ya mavuta yacu tumaze gukuramo ibirayi, tugiye gushyiramo bya bitunguru byacu ngibi, tugiye kubishyiramo kugira ngo bishye neza. Noneho bino bitunguru kugira ngo bimere neza, biterekamo gutya. Iki gitunguru kiba kiryoshye cyane, uzagerageze nawe uzumva kimeze neza rwose. Ni kiraryoha, kirimo amata, kirimo ifarini, kirimo umunyu. Tugitegereje ko igitunguru cyacu gishya. Cya kirayi cyacu tumaze kugikamuramo amavuta, kuko burya amavuta ntabwo ari meza. Kimeze neza, maze kugihindura, ubu kirimo kirahumura cyane, kirimo gushya. Tegereje ko igitunguru cyacu gishya. Yasoze ngiyi, tugiye kuyishyira hano muri bya birayi byacu cyane rwose, biraryoshye. Tugeze muri bya birayi, ubundi tuguse gutya. Gutya gahoro gahoro, bivange ni twa dutunguru twacu twakase kare.
ugashyiramo kugira ngo kibe gisa neza, ukavanga. Igitunguru cyacu nacyo kimaze gushya, kimeze neza. Ubundi bacyita onion blossom, kiba kimeze rwose nk'umwanana, kiba kiryoshye cyane, kikucagurika kimeze nk'ifiriti. Igitunguru cyacu kirahiye rwose, kirahiye kimeze neza. Kirahumura cyane, kimeze neza rwose. Ibirayi byacu ngibi kimeze neza, kiraryoshye, reba witegereze rwose, kiryoheye ijisho. Kuvuga ngo iri funguro ryacu rirangije gutunganywa. Dekorasiyo ni uru runyanya rwose nawe ko warurya, urunyanya rwose. Ifunguro ryacu rirangije gutunganywa, ni ikirayi cyiza, cya kirayi cyiza cyo mu kabari, ariko iki gifite umwihariko wacyo, kiraryoshye cyane, kimeze neza, nawe wazagikora rwose uzumva kimeze neza. N'igitunguru cyacu kimeze neza, kimeze nk'ifiriti, kiraryoshye, biryohereye ijisho. Nawe wazagerageza kubikora aho uzaba uri hose. Ni ifunguro ryiza cyane kandi riryoshye. Ndagushimiye cyane rero twari turi kumwe duteka iri funguro ryiza cyane. Naho ubutaha kora subscribe kugira ngo tujye duhorana buri munsi, umunsi ku munsi. Naho ubutaha rero na Master Chef John, apeti.